Ubu bwanwa ko buntera icyakara, noneho ubu ngubu nibukura, noneho gusa kujyamo ikesi yose. Chérie, enda hano nkubwire. Nakwitabye mugabo mwiza. Ese chérie, nk'ubu iyo ugeze iki gihe ukiryamye, abandi bagore babyutse, nta nubwo wajya gusoroma agashogoro na ndamutibikanye imbwija ngo uze ucafurize vuba guhiga ndi? Harya agashogoro ndagasoroma he? Ese nta nubwo wajya upfira mu rutoki ngo ube ariho ujya kubihiga? Aho mu rutoki unyohereza warahahinze cyangwa ni mu kwawe? Nubwo atari mu kwanjye, ariko ni mu kwa mukuru wanjye. Ndetse nta nubwo wajya kureba umushogoro, ngende nirire ko numva nanisonze. Mu kwa mukuru wawe waba warahahinze, warakubisemo isuka? Oya, ntako nubwo ntahahinze, ariko ni kubw'umuvandimwe wajyayo narira. Nguhe akantu ujye kunsoromerayo? Ariko se ndajya kusoroma nkawe w'umugore umaze iki? We niba nkubwiye kora ibyo nkubwiye, cyane niba utajyayo nemere nigire nigendere nyine, nakumva. Ngaho igendere, kuko ni mu kwa mukuru wawe, ntabwo ari mu kwawe, niwe wahahinze, ntibagiye kunkubitirayo. Ariko chérie, nawe urananiye rero, utangiye kwigira uwo ntazi rwose. Ntabwo ari ukukunanira. Umugabo utafata isuka, umugabo utajya gupagasa nk'abandi ngo acyure amafaranga, ubundi ayo mafaranga ujya gupagasa ntatahe ava he? Njyewe ayo mafaranga uri kuvuga ngenda sinzane, ubu ngubu ungana uko utariye, reba ukuntu ubyibushye, ubu ntabwo uba wariye koko, ko ari bimwe byanyu byo guteza abantu ubu. Ndamutibukanye uri kunyohereza kujya gusoroma, umenye ko zitera inzoka, umuntu yajya no kwihagarika akadiyana. Ngaho ugenda ujye kuzirebayo. Ariko se wowe nawe urantangaza, ukarwara inzoka ariko wabiri, mbese aho kugira ngo wicwe n'inzara ntiwakwicwa n'amacinya mu kimwe? Ariko se nawe usigaye usuzugura, usigaye nkubwira ukanshingana izosi, kandi sinzi icyo ushaka. Ariko iyo misogoro uhora umbwira ngo ninjya gusoroma, ejo ntabwo uzambwira ngo ninjya kuyizana n'iwacu? Uzagenda uzane n'ibyo kurya niba bihari tunirire nyine. Wowe ibyo wazanye ni ibihe? Ngaho ufata umwuka ubura aho ngaho, reka nigendere. Ego ko nagiye. Se ibiti byanjye ubu bizajya hariya mu rugo buriya gutera? Ese buriya uwahamagaraga hariya ntabwo yabintwarira akazi? Muhamagare ndebe. Agasamake, gakwerere, gakima, kavuye gahari. Ninde umpamagaye se baho? Allo? Allo, yo gara we, bimeze bite se? Meze bite? Ni amahoro. Sha turaburanye mana, ariko ako ni ibihe bibi, babivuze ukuri koko. Nese? Sha mwana, undangiye akazi ko inzara yenda kunyicana n'umugore. Nyine ngwino nguhe akazi hano, akazi karahari, ahubwo wowe banguka banguka uze ukarebe. Apu, reka nze mwana, aho niho mubereraga inshuti nziza mana. Ubundi ibindi tubivuga niwahageze. Banguka, sawa. Meze bite se boss wava kure we? Komere cyane gara we. None se nyine dore ikiraka, ibi turabona bimaze gusaza nyine, ni ukubingereza hariya haruguru mu rugo kabisa, nta kintu. Ibiti ko mbona ari binini se ubundi abibashara? Ariko n'inzara afite ndemeye, inzara iraza kuba ariyo ibyikora, ntabwo ari byo ubyikora, ni inzara ibyikora. God have kuko mercy umusogoro nari upon us. muramba, ahubwo se uramangara? Kubona nagwa nka 2 by'atanu. 2 by'atanu? 2 by'atanu. Nta nubwo wampa ibiceri bitatu by'ishya. 2 by'atanu se si ayo ngayo? 2 by'atanu hajya ubwo nangahe? 2,500 nyine, sinabwo uba uri kubyumva. Erega no gusaza biba birimo shahu. Ni ayo ngayo kabisa. Noneho Ahubwo ubera inshuti nziza mana. Kora yirukanke. Ariko mana, ubushyizeho n'ikindi giceri cya senkani bikaba bitatu. Oya, twara 2 by'atanu, ni ayo ngayo. Sawa, uraza Nayo. kuyampa? Oya, banza Ndayaguha. unayampe kwanza utanambe. Oya, nyafite kuri phone, ntari Ngambwira rero. Kanze nyaguhe, ntari kuri ya nomero si cyane iyi Oya, dukoresha. ndakubwira indi ya yindi se ko yarangiranye n'igihe cyayo mane, 078. Bayitonze gato, harya iyo ugiye kohereza umuntu amafaranga babigenza gute? *182. Yego. Akanyenyeri. Yego. 1. Yego. *1. Yego. *079. Akanyenyeri nanone? Yego. Utunyenyeri tubiri? Yego. Yego, 079. Yego. 02. Yego. 18. 18, 18 ryo bayandika gute? Ntabwo mperuka harize muri ya kaminuza y'i Bugesera ku mazi. Hari ko batwigishaga Andika amafi, rimwe, batwigishaga umva. imibare. Andika rimwe, nurangiza ushyireho n'umunani. Rimwe, umunani. Ah, nawe wize ikigoroba mbo. Oya, Cumi nize n'umunani. mu Iyo umaze gitondo. kwandika 68. 68. Yego. Jya umbwira umubare umwe umwe, ntabwo imibare ibiri ntabwo nyizi. Ngandika gatandatu. Yego. Umunani. Gatandatu, umunani. Ah, gatandatu. Gatandatu. Reka nzisubiremo rero ko wazanditse neza utayobya, kuko aho Mbwira, wayobereza. nta kibazo uri. 079. Yego. 02. Yego. 18. Yego. 68. Yego. Gatandatu. Eh. Izina ni Gahara, ni muzehe Gahara. Muzehe Gahara. Gira vuba vuba ahubwo ntangire akazi mano, ndimo ndatinda jyewe. Nabibonye kabisa. Yagezeho? Ubu yagezeho. Okay, sawa. Yagezeho, sawa. Imvugo niyo ngiro. Wowe gerayo. Wowe Gerayo. urabisanga Gerayo. iwanyu, wabisanga iwanyu ntareba. Nawe nirukanke, hari ahantu ngiye kujya, ndaje. Ihuta ihuta, akazi Sawa. kuko kakoze. God have mercy upon us. Jesus! Ye, undi si uru runtu ndarujyana he? Ahangaha ibyo biramureba, pfa kuba nayatsinde asike gare we kanigende azabyitwarire. Yemwe abahano, muri aho? Hano ubu barimora. Yemwe abahano. Murakomeye? Yego. Ese uraye ndi kubashakara? Tuze tubarebe. Muraho? Mukomere cyane. Yego. Ni amahoro se? Ni amahoro. Ese wa mugabo wawe yararaharira? Ntawe uhari, hari aho agiye. Ese wazanye agatebe twaba tuganira se, tukareba ibyo ari byo? Ukazanye. Abangukanye. Ngwino wicare, ni karibu. Yicare nyine, yicare. Meze bite sisi? Kakure mwiza. Barabirya. Barabirya? Kuva ryari se ubwiza babuye? Ese kuba mvuga kuri mwiza nuko nyobewe ko hari ibindi barya atari ubwiza? Kanze nkwereke ikigabo n'ubundi ni ikibwa, kanze nk'iry'umugore. None se mumeze mute? Turaho. Muri aho murakomeye? Yego. None se nyine ukuntu bimeze nyine, murumva wa mugabo wawe nyine se bite byiwe? Wakisaza yumva mu maso. Se wambabariye mwana ko nagukunda? Aho ugeze ujya kubibwira abandi kuri Se siza kuki aha ryari ivubi nawe niyahuyeho pe. Va mu maso wagisaza. Ko ntaheruka kumubona? Yo, ntabwo uheruka kumubona? Hapi. Kandi ajya agoroba akambwira ko muba muri kumwe. Ese wa mugabo umeze kuriya, urabona umurezi kuri wagira ngo asigaye izuba rimwe, twaba turi kumwe ko turi kumarana iki nanjye w'umusore? Nta mukobwa arancitse we, ikigore cyanjye kimaze no gusaza ntabwo kikinyohe, ariko uriya mukobwa yanyohe haba we, ariko reka nsubire ndanapfukama ahubwo. Sha yewe, aragenda kuva mu gitondo, agenda mu gitondo akagaruka ihene ziri kuniha. Ubwo rero yari yarambwiye ngo muba muri kumwe, n'ubu ngubu usanze avuye ahangaha, ubwo abagiye muri za ndaya ze ntawamenya. Ntabwo ibi bintu byavamo, ihangane dukunda. Nakubwiye ngo va mu maso. Uve mu Nta maso. mafaranga ufite, reba ibintu wambaye, si ubwo nkawe nakundana nawe? Wowe kuba wambona uku nguku, ibi ngibi, kubona ibi ngibi siko kubona amafaranga, ahubwo jye Reka reka, jya imbere. Yakurata nibyo, wasanga burajya mu nda. Ese ubundi wamutaye ukaza akwigirira umugore nyine, urumva kiriya gisaza kikubura izuba rimwe, wagitaye ubundi nkaza. Ndagenda nkushungire iduka haruguru iriya rwose, mu mudugudu w'uwa mbere uri umuherwekazi uba uri gucuruza, kumva atari byo. Yo mute. Mute nyine, mutuze tugenda. Ariko se wa mugani wamutse ko ajya ambwira ngo njye gusoroma umushogoro, nabwo akanyohereza ahatari mukwe, uwamuta nkiyizira tukijyana. 70 years old man. N'umushogoro se? Oh, wa muntu uri wenda kutwica. US. Apologize and continue. Uriya mugabo noneho ni uko ateye, n'isi ubwo ko ari kwicisha inzara. Reba ukuntu wabaye, siko utangiye kuba umukecuru kandi nkuze ejo bundi uri inkumi. Yewe, ubu rero reka nkubwire, ntabwo nahita mpaguruka mu rugo ngo ngende kano kanya, ahubwo wakagombye gusiga avance, noneho nkazamubeshya ko hari aho ngiye, ari mu gitondo ari ahangaha yaje, ubundi nkazaza iwawe. Tukabona kubiganiraho neza. Se ufite ikibazo cy'uko se utazaguze ngibyo ntazagushingira iduka? Birashoboka yego, ariko iyo Oya. vanse. Tubyihore, ntare byihore. Si ufite telefone ihagije? Ndayifite. Nta ribi, ugiye kumbwira nomero zawe nyine ubwo ngubwo mbwira. Izo ngizo, amazina ndabona ari Ntakirutimana, nibyo ra? Yego. Ese bakwita Ntakirutimana harya? Yego. Ese ushaka harya ngo ube guhaye avansi ukuye ahangaha? Wampaye nka 50. Iyo ni imyenda ku mutindi rwose, ntarekanye gushinga yaje. Eeeeh, nayabonye kiriya Nyine. kigabo kirangizwa n'iki noneho? Ibyo nyine ubwo ngubwo gahunda ni iy'ejo. Yego. Muraho. Muraho mushuti wawe. Amakuru? Amakuru ni Ko meza. wabuze? Wapi, ntabwo nabuze, ahubwo uretse kubona warakuze cyane. Ewe, uragenda ukagera iriya ntusubize amaso n'inyuma. Se nawe ahubwo se ntabwo ujya ukumbura? Njye nashatse nimero yawe narayibuze. Abantu duheruka twigana we. Ushatse ukuntu wacukaga tukarya amafaranga y'ishuri none. Yewe, nuko nyine twaraburanye. Gusa nyine ndongera ndakubonye. Ya, Imana ishimwe. None se ahana? Wahora n'iki? Aha hirya muye n'igisaza wagira ngo cyarasaze. Igisaza? Igisaza gishaka kuntereta. Urumva? Gusa igisaza cya hehe cyitwa ngo? Ntabwo nakibajije izina ryacyo kuko nabonaga ntazi uko gisa, ntazi aho kiva, ntazi. Yambaye imyenda isite se bana? Ibyenda byacikaguritse utamenya ubwoko bwabyo. Icyenda byacikaguritse, ubwo se wose uruhara? Ubwo niwe, ntabwo muri dore izi karitsiye sisanzwe nzigenda. Yo, uzi ko uwo ari umugabo wanjye? Uriya niwe mugabo wawe? Uriya niwe mugabo wanjye. Ko wapfuye uhagaze? Mana we, uzi ko ndumbije. Ubwo se guteretse ngo iki? Sha, ndumva rero ni ukuri kw'Imana unsekera. Umukobwa mwiza nkawe wize amashuri agana kuriya ugashaka igisaza nka kiriya. Babarambwira guteretse ngo iki se? Sha nyine ni ibintu biri aho gusa, ubwo ukuntu umuntu ateretse undi wabivuga ukabivamo. Sha, yanapfukamye ngo mbabarire ngo dukundane. Yaragiye gutera ivi? Yanaritera. Yego ko bananye, urasaranyizwa n'iki we? Umukobwa akiyemera, abatipe bose bitaho beza, none byarangiye ushatse rwa rusaza. Dore ni uru rusaza nakubwiraga. Umusaza se rwagizwe? N'ubu. Chéri, uyu nguyu muri kuvugana ni biki? uru rwose. Dore uyu muntu muzihe? Uwo ntabwo muzi. Ntabwo umuzi? Rakarakara. Ariko abasaza b'iki gihe mwese mwabaye bate? Utanuka none se kukubwira ko ntamuzi nibyo niyo mpamvu uri kumbwira? Kuko ni igiki kiri gutuma umbwira nabi koko madamu? Nubwo nagiye nkaba naburiwe, koko uri kumbwira nabi kubera? Waba uri ugeze aho kujya gutera ivi mu muhanda? Ntera ivi mu muhanda? Yateye ivi rimwe se n'abiri? Ese ko nzi ko wapfukamira Imana, hari umuntu upfukamira umwana w'umuntu? Ariko abasaza b'iki gihe, Mana nyiringabo, Imana ikomeye, nkawe koko, nkawe zana se amafaranga uzanye Mbese hano. ubu ngiye nk'iki kintu koko wagishatse ugamije ubu? Amafaranga se ko nayabuze? Ariko Mana nyiringabo, ubu ni amafaranga ari mu iri kote ryawe se? Avuye hehe se ko Ariko nayabuze? Mana yanjye, mandebera, Mana nyiringabo, ubu nta kintu kirimo. Cyakoze cyo hano mfite agasokozo konyine nari ndimo. Abasokozi se bakagira gute? Wanasokoza ubwayo. Ngo nguki? Wasokoza umusatsi, ntose ko naburiwe n'aka ngaka. Kuva rero, mushuti wanjye, ngiye nkugiriye inama yo kureka iki kigabo, ukamusigaho n'ikigabo cyawe. Yewe, ngaho genda, tuzasubira. Ese wowe noneho urambwira ibiki none? Ubu rero ni kubona uvuye mu ndaya. Ukarara uhinga karindagira, ubundi se wowe urashaje? Reka nikurekere kariya kamegeme. Mwalimu ku matorero ya barakatu.